gutura naya bande nabandi ko nta yasaronga arimo wabibwirwa n'iki se mubo mushumbye hari yari ya muzeri wese hari sarongo suba wasenze no no icyazira se nizina icyazira nizina nise fumariko none se barabicara imbere yanyu baturutse imihanda yose muzi bose muzi akazi bakora ari kuri yatwara kamenye nara kamenye rega Jewe reka mubwire ngo yakoze igikorwa tutakoze. Rwose mujye mubyemera yakoze igikorwa tutakoze. Yayatanze n'uzi umutima we uko yabitekeje kugira ngo yatange cyane ko bagiye bagira ko reka taratangira turabivuga tubyemeza ubwo. Ngano no reka twibaze. Byasohotse ku cyo kinyamakuru. Biramutse bibaye ari byo. Bibaye ari byo. Cha rega sinzi impamvu iby'umunsi wa none byose bibatangaza n'ibyahanuwe byose bizasohoka kandi bizaza tureke ibisambo bikurane ibijura bikurane nyine nabo uburyo mwakwihana aya mukagaruka ku rufatiro nyirumurimo niwe uzi uko agiye kubigenza nyirumurimo niwe uzi uko agomba kugenza umurimo we anaba basesengura Reka ntangira ngusuhuza nkwifurize amahoro y'Imana aho uherereye hose nkubwire ngo ibihe byiza gubwa neza kuri wowe udukurikiye uri mu gitondo nuhabwa umugisha harabadukurikiye ari ninjoro namwe ni muhabwa umugisha kuboko kwiza kw'Imana kugumye kuboneka kuri mwebwe kuri wowe ugeze kuri yicana ari ubwa mbere reka nkubwire ngo Imana iguhe umugisha wahisemo neza kuza kubana natwe maze unkundire ntugende udakoze subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu buryo bworoshye twongeye kugaruka rero turi kumwe na Bishop Brigitte ndahari ndakumva nyakubaho maze ute Bishop ndaho ndakomenda gumye cyangwa wari ukomeje wari ukomeje washaka yakomeza wari ukomeje Bishop wararirenze sha wari seriye awari impaye ariko nayawe n'Imana ndabizi ko utari seriye ntabwo nari seriye kuko nimitswe n'Imana niyo yampamagaye kandi ndisukirwaho amavuta ndibonera certificate ndanabyigira mbona teoroshe kandi nturi umuhanuzi w'i Kigali aya ntago ndo muhanuzi w'i Kigali umuhanuzi uhanurira amahanga yewe ubundi twahamagariwe isi yose ntago twahamagariwe umudugudu cyangwa bisho mumeze neza niko mbyumva turaho niko byumva wowe ibyo wemera se ibyo nemera nuko Yesu ari umwami Yesu ni umwami aha Yesu ni umwami arashoboye nta kintu kimunanira usanga abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa kuko ni ukuri uhora uhamye ibihe byose Imana ni yacu ari igihe Eliya yigeze ku reka ndyihorere nzaribwiriza neza mu buryo burambuye ngiye kurivuga mu gace kandi byaragiye kubanza kubaza umwuka umwuka arambujije arambwiye ngo igihe si iki kandi ijambo ravuga ngo weburwa n'umwuka wa nibo bana b'Imana ngo mugire ubwenge nk'iki nk'ubw'inzoka kare hatare ijambo ry'Imana rivuga aha bisho reka twiganirire ibi ni bya bihe Timoteyo yahuguriweho mo na Pawulo yaramuhuguye ariko hahirwa uwihangana akageza imperuka ariko ijambo riravuga ngo ubundi ushaka kunkurikira ngo nabanze ubwe yiyange mu kwiyanga harimo gupfa harimo gusiga byose kwihanga harimo gusiga byose hari n'abasengesho ya bene gititi bene kora ariko se Bishop ubundi Imana
imana muri rusange buri imana ntabwo yabasha kwirwanirira imana rero ntabwo ari telecommande icyo yavuze kizasohora kandi atari ukwibuza imbaraga imana ntabwo yatuma ijambo ryayo ridasohora niwe kuba mu mana ari ukubera yuko tugomba kwiyanga kugira twikorera umusaraba wayo ugomba kuwikorera kawikorera ugomba kwikorera none se ubu ngubu ntababwirwa yababwiye ngo murarya none se kitabagabura nasu nuko iba yabuze sinzira yacishamo ibizifite yego ariko ngo abibera hehe mu bwisho bw'isomba byose ngo bazaguma mu gicucu azaguma mu gicucu cy'ishobora byose cy'ishobora byose aha bisho turimo tuganira abarokore nyuma y'imyaka myinshi y'imyaka myinshi cyane baba batekerejweho wamenya amakuru yuko hafunguwe boate y'abarokore ashwe ntabyo nzi usaza si ikintu n'ukuri nabyo byasohotse se boate y'abarokore kigali ngo hafunguwe boate akabyiniro k'abarokore kafunguwe n'umurokore se sinzi ndebe yewe sha noneho ndemeye ko ibitugu bigomba guhatwa inkoni cy'abapfapfa hari uvuga ngo bwa mbere mu rwanda hagiye kubaho akabyiniro kabo mu idini ridakozwe iby'isi bishobora ko ari amagambo ariko ntabwo ari amagambo gaterana iyo buwate yabo ni kwa kangahe bagiye kuyifungura kaba iyo ukomeje gusoma urakomeza uvuga ngo mu gihe mu rwanda hashize iminsi mike amasaha y'utubyiniro n'utubari agabanyijwe hagiye gutangira akabyiniro k'abarokore kiswe gospel club nta rero twagombye kumenya uwagatangije twagombye kumenya ninde twagombye kumenya ese koko nibyo kuko reka ataratangira turabivuga tubyemeza ubwo ngano ntureka twibaze byasohotse ku cya kinyamakuru biramutse bibaye ari byo erega sinzi impamvu iby'uyu munsi wa none byose bibatangaza ni ibyahanuwe byose bizasohoka kandi bizaza mbere y'uko yesu aza mwese ko twumvaga bizatinda si igihe abantu bagumye bavugira ngo yesu yaratinze bagira ngo aze mbere y'ibihe mbere y'igihe si igihe ntabwo byatinze iki nicyo gihe akabyiniro k'abarokore kaje bakamanzura natare satana agiye gukora ku mugaragaro noneho ndemeye pe undi ababikwaga mu ibanga ariko noneho se niwe kagiye kuza bose akajya bajyaho ku ko buri ushobora gusanga bazajya bashyiramo igisirimba hari igisirimba byabasaba ushinda niyo mpamvu mubwira ngo reka tubanze turebe gatangire ushobora gusanga kubera yuko abantu benshi usanga nta matorero bafite yenda akaba ari kuramya imana no guhimbaza bifite umurongo kari hatari ko no mu rusengero wabonaga kuramya imana no kuyihimbaza nabyo byari bisigaye bitera ikibazo banze guhaguruka se banze kuvuga uburyo imiramirize bari basigaye baramyamo nabyo ubwabyo barirekuye ni ukwirekura byatare hari umuntu uherutse kumbwira ngo turi mu gihe ngo ni muri viziyo ngo iki gihe turimo ngo ni viziyo ngo rero ngo n'abarokore bagakwiye kugendana n'ibigezweho nawe ni kubyemera ntabwo ibihe bizahindura ijambo nyamakuru ibihe ntabwo bizahindura ijambo ijambo ryo ryahindura ibihe ariko ibihe ntibyahindura ijambo abantu babikore kugira ngo babikore nyine kuko babishaka ariko ijambo ntabwo rihinduka kandi n'imana ntihinduka reka uko yari ikera ngo niko ikiri abantu bazabikora kubw'umunezero wabo ndetse ngo kubw'irari ryabo ariko ntabwo imana ihinduka gusa abantu iyo ubirebye ubona ari ibindi ukuntu imana isigaye abantu bumva bayifata cyangwa buri wese yayigiraho ijambo ariko nagira mbwira abantu ko imana ntawe yigiraho ijambo imana ntawe yigiraho ijambo buri wese ubona ku macano arabivuga uko abishaka arabikerensa uko abishaka abasesenguzi barabisesenguye yewe
ariko cyane cyane nga bakozi b'Imana bo kumusigiye mwarananiranye barumva se byagenda bite musigiye muri ibisambo ngo muri Nyabugogo nta bisambo bikibayo mu nsengero niho bisambo bisigaye biri rega kububona nta gusubiza suko nta buzi icyo nsubiza ahubwo nuko akumwuka arimo kumbuza urimo kwanga kumena amabanga ndimo kujya kuvuga kambwa ngo cece ariko buriya nyine nuko nyine none se bibiri iravuga ngo nimureke amasaka akurane n'urukungu ubwo nyine amasaka bareka akurane n'urukungu nyine ubwo reka tureke ibisambo bikurane ibijura bikurane nyine nabo uburyo mwakwihana aya mukagaruka ku rufatiro nyirumurimo niwe uzi uko agiye kubigenza nyirumurimo niwe uzi uko agomba kugenza umurimo we naho abasesengura bo ntacyo basesengura by'Imana ntibisesengura iyo ukomeje kwitegereza kuri iyi mihanda wende turagaruka kuri uyu muvandimwe wa Apotre Yongwe yakomeje ngira ngo uyu munsi aracyafunze ukomeje kwitegereza kuri iyi mihanda urasanga bamwe bakivuga bati akwiriye kugumayo n'ubundi yari igisambo akwiriye guherayo kandi bikavugwa n'abapasteri Imana bababarira bikavugwa n'abitwa ko basenga ariko nono hari geste naraye mbonye ku gasaro uwitwa Sarongo yikuraho 250,000 ngo ashyigikiye Yongo abone umwavoka iki kintu cy'uko umupfumu ashyigikira umwapotere ucyumva ute reka nkubwire ngo pahura ari mu nzu y'imbohe bene se bitoro barasenze cyane niko ijambo ry'Imana rivuga barasenze barasenga kugeza ubwo Imana igize ikikora cyabakiza twasenga Imana tugasengera mwene data dukora umurimo umwe ko nago twamwihakana ni mwene data dukora umurimo umwe icyo yakora cyose byaba yarakoze byose ngira ngo ari mu ntuza ari muri twe kandi riya ni ishuri buri wese yanyuramo abavuga ngo ni igisambo nabo wabashungura ntago yababuramo inkumbi ubu wabayo gushungura buri wese inkumbi ntizamuburamo ndagira ngo mbwire yenda uyu munsi wa none abapasiteri bamwita igisambo bamuvuga ngo ni igisambo namwe wabashungura Mani barengere batabare Mani barengere batabare mureke yapfuye nawe utayiryaho murekere ba pasteri bavuga ubutumwa abantuzi mwacecetse mwarekeye ubundi ngo igisambo ni icyafashwe igisambo ni icyafashwe ariko nzi ko ba pasteri ni mwicecekere ahubwo mube abanyetorero musenge ni abanyetorero basenge naho ibya Sarongo byo Imana imuha umugisha nuko byanzuye Imana imuha umugisha none se ubu ngubu ari abamuvuga ngo ni igisambo sibyo abavuga ba pasteur bavuga ni igisambo ntibatanga izo contribution we none mukaba mumwita umupfumu akaba yatanze contribution ese umwavoka ntaribwo yafate none se ubu koko apotere yabuze amafaranga y'umwavoka none se ntibikorerwa ku mugaragaro ntibikorerwa ku mugaragaro se hari wabihagaritse kuba atarabihagaritse nuko amafaranga akenewe se ubu yamana yakoreye none se reka nkubwire oya reka nkubwire nimukajye mwe niba atayatanze Sarongo yihishe yatangiye kumugaragara mu by'ukuri jyewe nanavuga ngo Imana imuha umugisha none siko nta pastor nabonye yatanze hariya hari uwo wabonye
niwe apotra na yafite ubundi mu byago umuntu baramutwerera baramuyagira baramufasha siko bigenda niyo yaba yafite uyu munsi akeneye ubasha gufata amaboko umuryango we ko nayo twatanze ari hehe tukuvuga ngo ubwo rero ba pasteri ba bishop ba put ni bande bayatanze ubwo rero abapfumu igihe cyose rero mujye mureka abantu batuvuga uko batubona nuko turi nuko uko bavuga niko muri none si ubu tuzize sarungu uko yateye inkunga nese atangwa mu rusengero batura naye abande nabandi ko nta ya sarungu arimo wabwirwa n'iki se mubo mushumbye hariya muzerwa hari sarongo se uba wasenze noneho icyo azira se n'izina ni se umupfumu ariko none se bariya bicara imbere yanyu baturutse imihanda yose muzi bose muzi akazi bakora ariko uriya twarakamenye njyewe reka mubwire ngo yakoze igikorwa tutakoze rwose mujye mubyemera yakoze igikorwa tutakoze yayatanze niwuze umutima we uko yabitekeje kugira ngo yatange cyane ko bagiye bagirana nasaga cyane ariko nyankunda kuvuga ngo ikibi tukirenze cyiza niba hari aho bagonganye akarenza yenda aho bagonganye akarenza kibi akakitambutsa w'ibyiza si mwambwira iki yatanze mwayatanze urabyanzuye kuko ari amafaranga nayineza umva maze nkubwire si ndi umupimyi w'imitima yaba napimaga imitima namenya niba arayineza cyangwa atarayineza icyo mushima yatanze abandi batayatanze ibyo ngibyo bindi nibashake banuke ngo nashyigikiye ngo yasarongo ariko yaje akenewe arakenewe kuko yadakenerwa umudamu yari kuvuga ati ntayo ushaka siko bimeze kuko nubwo apotre yaba adahari madamu arahari yakabaye nawe yahise avuga ati no sinyashaka ntabyo yavuze kuko atabivuze arakenewe sarungu atubushije kwera imbuto ubu twitege ko yongwe nagaruka azavuga ati sarungu imana iguha umugisha imuha umugisha nyine none se ntiyabibye none se ni babwize wowe se wayatanze umva ko abapasiteri mutari seriye muri seriye kabisa yongwa turishije n'umupfumu ariko zese ariko se ko muvuga ngo aramuturishije ahubwo ngiye naje gusanga uriya mugabo agira n'umutima mwiza ni ukuri kw'imana ni ukuri kuba naje gusanga agira umutima mwiza none se ujye bikasagaze na yongwa uko zanganaga ariko niwe wa mbere utanze contribution ndetse hari ubwo ababwiye ngo baragurire hari ubwo ababwiye ngo ntuze mbaragurire cyangwa mbahe iki aravuze ati njyewe ntanze contribution kandi amafaranga si amabuye amafaranga si ibipapuro umuntu utanga ifaranga rye mujye mumwubaka iyo ukurikije speech aba arimo avuga ntabwo nayikurikiye speech haba harimo agasuzuguro ko ari agasuzuguro ko bayafashe none se wagira ute uri mu gihe kibi kababwire abanyarwanda muzi kumva birebire ngewe ndi umuzungu ntajya numva ibirenzeho uretse ko iyo speech ye nta niyo numvishe ntabwo kuri kubona ntayo numvishe icyo nabonye cyo nuko yatanze amafaranga amafaranga aho wayakuye rati imana iguha andi mafaranga ubwo uravuze ngo bongere bazane ibitambo byinshi wabwirega ntushobora kumenya umuntu amafaranga yayakura hehe yenda aracuruza yenda akodesha amazu yenda akora iki aho rero yayakuye nyuma ni ukuri pe abuse ari uwirirwa asakuza avuga ngo yungura umujura nasara ngo wazanye amafaranga urajya wumva aringanize ndemera wazanye amafaranga mu kibazo kiyakeneye nanjye ntayo ndatanga ubuse watandukaniye uretse ko ntibashyiraho urubuga rw'abashumba yenda akangaka aba ariko nanagamo nko kubagira inama abari hafi y'umuryango bashyireho urubuga rw'abashumba natwe tuyatangireho si ngombwa ko nza kubivuga ngo nayatanze ahubwo bashyireho urubuga nk'umudamu we yabikora
ashaka kubikora cyangwa se uri hafi ye erega n'umudamu we buriya ahantu ari akeneye abantu bamushyigikira n'ukuri pe bashyizeho urubuga twabikora kuko bigaragara yuko yongwe yari umukozi w'Imana yakoreye Imana uvuze nabi ntago yari umukozi w'Imana ni umukozi w'Imana n'uyu munsi se n'uyu munsi ni umukozi w'Imana komana yanjye ibyo bintu aruvuze ntago ari byiza noneho rero ubwo shyigikiye wawe ndi wavuze ngo amavuta no muri gereza nakomeza akore ngo bamushyireyo n'icyo inkiba wo muri gereza abaturisha ngombwe bakayabuje ngo nawe none se nkubwire ngo ubukozi bw'Imana bwamuvuyeho ni umukozi w'Imana n'upfuye kumva bandikaho titire runaka arayijyana n'ejo n'imfa bazandika ku musaraba ngo Bishop Brigitte hari ikintu utakwambura umuntu wakimwambuza ukubisha sinzi icyo wakimwambuza ariko warabisukiwe amavuta yungu warabisukiwe amavuta nawe titire zirabavaho ziri bubaveho none se ubu ngubu urashaka kumbwira ko ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga yuko nyine ese ubwo wowe iyo witegereje ukabona iminsi n'ibihe ubona byoroshye ku buryo zituvaho se twakoze iki se none se niba abapfumu bari kubarusha imirimo biriya Sarongo yakoze byakabaye kuba bikorwa n'umwapotere umwe cyangwa umubishopu umwe none ngo muri bapotere abapotere na ba bishopu na pasiteri bakunda impiya akunda impiya kuko niyo mwaza kubikora niyo mwaza kubikora araba yadutanga araba yabatanze njyewe cyo kwa ndabimushimiye nuko kwa mva sindanamubona njye face to face ntago ndamubona n'ukuri uretse kumubona gutya kuri video ariko njye ndamushimiye harabajyaga bagushidikanyaho harabajyaga bagushidikanyaho bakavuga ngo ntukorera Imana njyewe none ushyigikiye Saro bashidikanyaga ko ntakorera Imana bashingiye kukize bavuga ngo ngo uburyo ngo uba wambaye ngo uburyo nambara iki nambara ntese nambara amaherenda ibyo ngira gute ngo kavuga amagambo amagambo ate saronja ntuka sintukana simvuga nabi urumva ntawe inanga ntawe mpemukira nta nabusa sibyo ko rero uraza kugutera amabuye uraza kuyashobora barabampemukiye umuntu yari mu kibazo umuntu yari mu kibazo sibyo atabarwa na buri wese umuntu yari mu kibazo atabarwa na buri wese urumva umujura yagutabara umwicanyi yagutabara urumva umurozi yagutabara umuntu wese muri iyo situation urimo ufite umutima w'ubutabazi sibyo ufite umutima umutima w'ubumuntu reka mvuge umutima w'ubumuntu ufite umutima w'ubumuntu yagushyigikira mu kibazo kuba rero Sarongo yafashe amafaranga ye akabitekereza agafata amafaranga akavuga ati nyatanze kubwo kwitanga bw'umwavu kugiye gufasha potre nge nta cyaha mbona Bishop ufite kwizera gucye na ubwo nyine nzihana nicuze ariko ntabwo nzi nibe amafaranga y'umupfumu wapi kuba atayasubije inyuma se bakaba bayafashe nyine uwayafashe nawe afite kwizera guke bagombaga kuyamurekera Imana ikishakira igitambo ibintu byose byezwa no gusenga ariko ibintu byose ngo byezwa no gusenga isura ninde uri bubisengere ko apotera nafunze mana we babiguye ubisengere ariko ubu ibi nabyo bigiye kuba ikibazo ngo Sarongo yatanze amafaranga ibi nabyo ubu ibi nabyo bagiye kubicuruza mu muhanda biri ikibazo kweri ahubwo se nta cya cumi wakaho ubundi se ngo baze atanze icya cumi ntimwagifata ko mwamubeshya ubundi se icyo mufata cyose muzi kiva hehe
Oya kimuzi kivashye. Ama iyo gorata kabyara amafaranga naya Beneri. Mukaje mukabye ibintu. Amafaranga naya Beneri, inote ni za Beneri zibazaje zibereho gukora icyazizanye. Ibyo bindi mamutangiye kudetayangwa yangangwa yabarokore ngwa yabapfumo ngwa yabajura ngwa yanaya bikini bikini biki. Amafaranga adafite ingaruka kuri ayo ngafite icye kibazo. Niyo mpamvu mba mvuga ngo yarayitangiye. Ufite kwizera. Umva aho uri saro ngo Imana ikongerera amafaranga. Saro ngo yubawe. Imana imwongere itoro neho yongereho gukizwa. Gukizwa byose nta bantu nta bari kumwe na ba pasteur ubu nura atari umwuka wo gukizwa. Abaye ba pasteurs none si yari kuri cano izi zacu zose ntabwo ari z'abashumba yavuze ngo bishye ntabyo numvi ntabyo numvi je nimbyumva nzagiye icyo mbivugaho cyepo nari umugabo ugira umutima mwiza ni kuri kwa muntu nzise ko mba numva abana bavuga ati yaratugaburiye abakene ati yarabambitse niba bivuga ngo iki agutunguye mu gitondo banze nubaze bibi bivuga ngo iki Nari mfunze ntimwansura. Nari mfunze ntimwansura. Nari shonje ntimwangaburira. None ari mu bikorwa by'Imana ariko ibyo bindi bivuga ngo by'ubupfumu ni ibyo nge ntazi ntabyo nabonye sindanabibona kuri cana bikorera. Ntabyo ndabona umbwengo n'umupfumu nge nta nibyo nzi. Ntabyo nzi. Mese mwese mundabizi. Ntabyo ntabyo nzi. Nge wicyo mubonamo namubonye atanga amafaranga ariko ni sarongo. Sarongo se n'amazina nk'ayabandi ni umupfumu wowe wagiye urabizi urimo urabikwepa ariko ariko reka mbabwire mujye mureka tuvuge ibyo twahagaze urinda kumubona umupfumu ko ntagiye kuraguzayo nkaba ntari najya kunywa imiti y'ibinyarwanda nkaba nkabizi oya nta nubwo uzajyayo nkaba nkenda kujyayo ariko se ndabimushinja mereye kujya niba nabyivugira ntabwo ndabyumva urumva ariko icyo tuvuga uyu mwanya ni amafaranga yatanze ku mwavoka apotre apotre ungiraho apotre yongwe apotre yongwe nivuga iki wari urwaye ntiwansura nari nshonje ntiwangaburira nari nambaye ubusa ntiwanyambika yahagaze muri bya bikorwa by'ijambo ry'imana neza ubumubwira rero ubwo ngubwo bisobanuye yuko amadini n'amatorero ahari uyu munsi ari abapotera ababishopu n'abapastor bafite ikibazo ariko si ubundi utagiye kure muratabarana ubundi abapasiteri abishopu abapotera ubundi muratabarana ubwo rero hari ikibazo kirahari nyine kirahari nyine mujya gutabarana ryari se ni ukuvuga ngo rero kuba uyu munsi ibintu birimo biragenda biba kubitwa ko bakorera imana bagira gute ni ya magambo Imana yavuze ngo izavangura irondo n'ibisambo Imana yabivuze sibyo izavangura irondo oya sha urukungu ruzakorana n'amasaka ntabwo izavangura ntabwo izavangura ahubwo urukungu ruzakorana n'amasaka mubireke bikurane nabyo ngo ariko umunsi umwe nzabihambira mbitwike hasi ubundi apotera akeneye umwavoka nese si umuntu baramukeneye hari abakunda kuvuga ngo abakozi b'imana ngo mwahamagara yesu akabatabara rega hari ibintu bajya bibagirwa yesu akorera mu bantu ese akorera mu bantu ntagiye muzamubona agenda n'amaguru imana yiguhaye abantu ububonye imana ububonye imana imana iba mu bantu imana ikorera mu bantu imana igendera mu bantu imana ituye mu bantu niyo mpamvu Imana ishyiraho abo bavoka igashyiraho abantu batandukanye ni Imana burya ku ruhande umwavoka ni ngombwa kubera ko apotre yongwe ni umuntu aramukeneye ahubwo reka tubwire bagenzi bacu natwe dutange za contribution bashyireho urubuga kugira dukore contribution sarongo arabibukije birashoboka kameramani ubivuze icyo ntaryo mvuze ntaryo mvuze nge nahagaze mu ijambo rivuga ngo naragusuye ntiwanyakira nari nshonje ntiwangaburira nari nambaye ubusa ntiwanyambika icyo mbonye cyo icyo yakoze yahagaze mu ijambo icyo mbonye cyo
Icyo mbonye cyo. Mana yaba dini n'amatorero aba potere n'abaposo basenga yabifite intege nkeye. Ariko buya muziki Imana ibi bintu twe twibwira nta mbona atari ko Imana yibwira. Ndibuka neza bajya gutata Heriko Abisiraheli. Ninde mwa potere wacumbikiye Abisiraheli? Ninde muntu wundi wacumbikiye Abisiraheli? Kugira ngo bajye gufata Heriko bamenye Heriko neza bayimenye. Ninde wabacumbikiye? Indaya niyo yabacumbi. Ntabwo ari Rahabu? Hanyuma Heriko imaze gufatwa. Rahabu ntabwo ya umuryango we wabashe gukira kubera Rahabu. Ibyo rero ni ibitekerezo by'abantu batekereza. Imana ireba uko abantu batareba. Imana yakoresha Yongwe ahubwo nako yakoresha Salomo ahubwo niba afite n'anda yatange yishyura umwavu ahubwo yatange yose niba yafite yatange Salomo rwose yatange yose niba yafite rwose yatange Imana imuha umugisha ibyo ajya akorera abantu ni byinshi yatange nta kibazo none se ubungubu amafaranga agira izina amafaranga ntagira izina amafaranga yakoresha ntagira uko yitwa yitwa ayabeneri nyamara ushobora gusanga buriya niriya na yari business ntabyo nzi ibyo birakureba ntabyo nzi ushobora gusanga nacyo ari igishoro ntabyo nzi ibyo bintu uyu munyamakuru hari uburyo mwigira abantu beza kugira ngo mubone ugomba numva mubaza byinshi ibyo bintu hari abahanga bari imbere yanjye bashobora kubisubiza njye ntabwo nabisubiza ndetse nabimenya ntabwo nabimenya si ndi umusesenguzi ubundi muba mushaka gufata amarangamutima y'abantu njye rero ntabwo ndi umusesenguzi ariko numvise hariho abasesenguzi hariho nase ntiwagiye ubibona muri komenti ntabwo nazisomye uze kuzisoma uze kuzisoma uzagaruke utubwire ngo ni amarangamutima abashaka gukurura amarangamutima y'abantu kugira ngo aha Bishop uragira uti komenti ntazo wabonye ntazo nabonye ariko umwuka yakomeje kukubuza ambuze iki ngo umwuka watangiye akubuza kuvuga ubwo rongera arakubujije oya ntacyo ambujije ahubwo ku bijyanye n'ayo mafaranga ya Salongo yatanze bareka amatiko amafaranga azira gukura umuntu mu kibazo ntibinabe deba hanze ahangaha oya ba Bishop bihara nta debirimo aho yari yakoze Imana imuha umugisha ko yakoze turemera ko ba Bishop muri bwihane twihane iki mu kwihana gufata mugatererana ntarirarenga ubundi kugira ngo igisabwa ni uko organize abantu ubwo abari mwakwishyize hamwe turagufaranga mukatumusubiza kubera iki ariko bayasubiza reka kare ni agasuzuguro ako gasuzuguro ni amatiko ya nyabanyamuhanda abanyamuhanda imana yasuzuguwe hariya ese ko ntabyo mwakoze niyo mwanze agasuzuguro kuki mutaje ngo muyafate mwebwe mufate izo miliyoni ebyiri cyangwa eshatu muzitange noneho bigaragare ko mwayatanze areka igitangaza kibaho koko uzi ko muri igitangaza uzi ko abanyamuhanda muba mwifitiye amatiko kugira ifuhe mugafata ariya amafaranga mukayateranya mukayamusubiza umwavoka mukamwishyura hasi turamusubiriza iki arayasubirizwa iki ko yayatanze kugira ngo akore icyo agomba gukora tukaba tunamugiye mu ruhande rwanjye ndavuga ngo yakoze arayasubirizwa urongeye usubiyemo ngo yubaho yakoze igikenewe cyuko hari bene umuntu umwe babona kidakenewe ubwo bayamusubiza ariko nibaza ko cyari gikenewe kuko byavuzwe ko amafaranga y'umwavoka akenewe ntihanuzuye amafaranga se y'umwavoka ubwo n'abandi nyine bazagumya atanga none se muragira ngo yose ayazane niba atayafite bigende bite n'abandi namwe ba pasiteri ba apotire bandi bose nimukomeho yuzuye ariko yakoze kuko yabitekereje aranabibanza ibyo bindi musesenguraho inyuma n'ibiki nta gaciro mbi icyo mpa agaciro ni uko yenterevene cyane rwose ntabwo byoroshye ariko wanjye nawe wewe uko hanze ameze umuntu azabereka umutima mwiza mucuruze viyuzi nanone nadakora mucuruze viyuzi bite byanyu aha nta mutima mwiza urimo aha mupasiteri umwe yigeze abazwa n'umukirisito yari arimo yigisha igice uwo ngo arangije aramubaza ati
nagira ngo nkubaze ikibazo paste buriya satana aramutse yihanye yajya mu ijoro nicyo kibazo yamubajije none se kamanze nkubaze abafite umutima mwiza nabirwa bakoronka ngo ni igisambo nyawe afite umutima mwiza erega buriya imitima myiza cyaba pasteur bema kubivuga ngo ni igisambo siko atangiye umbwira ngo hari aba pasteur bavuga yuko apotre ngo ari igisambo abo bagenda bamuvuga gutyo niba bafite umutima mwiza erega bibiliya iravuga ngo zimunzererezi z'abayuda nyamara reka nkubwire hariya nta utajyayo abantu bose bitonde bitonde na ushize avuga ngo kimwe umugabo ki ugiye kongera utukane aya ntago ntukana aseka imbohe aseka imbohe navuze ngo iki ni igihe bagomba gushyira samavi bagasengera mwene data abafite ubutunzi n'ubushobozi nabo bakamufasha kuba bafasha urugo rwe umwavuka nk'ukuriya yabikoze bikaba inzira nziza yo kugira ngo habeho ivugabutumwa ryiza yego akose iyo umuntu asarunga turusha ivugabutumwa kweri ubundi ubu ngubu umuntu aratari ikibazo gikomeye twe dufite si byose ndimo ndavuga dufite ikibazo ndi kuvuga dufite ikibazo dufite ikibazo kandi reka nkubwire imana izakoresha abo twitaga ko batakorera imana nkubwize ukuri Imana izakoresha abantu tutakekaga twirirwa dutera amabuye tuvuga ariko abarakora turavuga we iba batata we Mani tubabarira abarakore bose baba abanyate naye eh ukuntu twabaye abasesenguze twabaye abasesenguze abanyate naye nibo bagira ngo ntibagiraga icyo bakora uretse kwirirwa bavuga gute ikibazo cy'umwavoka abakuretinga urubuga twese turi asubira mu barokore nta n'umwavoka ubamo niho yabamo burya abaca amafaranga oya niyitange ntabwo yakwitanga ariko ari umukristo w'umurokore yabikora ngo umupasiteri ntabwo yapfa kwitanga yaba kopa aka pasiteri bafite imitima imeze gute yaba kopa mukazamwishyura yenda wamwishyura mu buryo butagoranye ariko ifaranga ryavugwa abapasiteri bakunda amafaranga harya bituruka he buriya mu cyihe cyanditswe kukeretse bose niba babyarwa na yuda aya yuda nta masano dufitanye bo nuko ari bo bagaragara imbere cyane ariko nta udakunda amafaranga kuko amafaranga niyakoze ubuzima kandi bakubwira ngo na yesu yarayariye wandikiye aho kuko ko numva ibibazo byawe numva birimo kumbera ibibazo karavuze ngo dusoze karavuze dusoze kabisa mbabariye ko numva wamvugishije ibintu byinshi aha numva urimo ruvuga ngo yesu yarari yesu sewe ntago bamufatiye umusoro akavuga ngo ntibajye kwasamura ifi none si hafi basamuye basanzemo iki basanzemo inzahabu ubwo rero yongwa nawe yagombaga kuvugaho hari ujye kwasamura bagakura amafaranga ko ushaka ko ndeba bigira ibitwenge n'ibindi ko ndeba bigusekeje ibyo useka ntibiki ngewe ndi kwivugira ibyo nabonye ku mihanda iyo yakoreye imana yakoreye irasamura ihereye kuri wowe niyo mpamvu yatangiye abantu kubasamura mugatangira kuzana amatiku nukuvuga ngo yasamuye sarongo twese iribu twasamure honeze ahubwo ikibazo cyanyu ni uko mwatangiye gucagura amafaranga niho mubera ibibazo mwatangiye ahubwo gupfobya imana ye mutangiye gutoranya amafaranga mutangiye kuyajagajaga mutangiye kuyatesha agaciro oya uze kujya mu mwuka urebe neza uraza gusanga ariya amafaranga atejejwe ariko aya mwirirwa mutoragura mu matorero harya baraye yenda bari za ntuza ku mihanda bayategera ariya za gisimenti yo buke bakaza gusenga mubasha kuyatoranya mu kintu kiba ikibazo iyo wakimenye iyo utarakimenya ntabwo aba ari ikibazo icyo mutamenya nacyo ni ikibazo rero niyo mufata icyo mwamenyemo ikibazo amafaranga ni amafaranga sarongo warusaba pasiteri ariko bisho aho ngaho kubisa hababaza mani guha umugisha ariko se abapasiteri ntibanyumve nabi sibyo none se nibe yahagaze ari akabasha kuyatanga ubu murabona uruvugiro dufite ni uruhe
ubwo mu bapasiteri uri kuvuguza ko harimo n'abandi b'ibikomerezwa abaye se bikomeye imbere y'Imana abantu bose mu bapasiteri uri kuvuguza ko harimo n'abafite amatorero akomeye baremereye ninde suruti Roma Roma mwinteranya n'abapasiteri nabaho biceye barabizi ko sarongo yadutanze rwose nabo barabizi kuko babibona bakabaye hari icyo twakoze nase icyo twakoze ni igiki ni igiki ni igiki ni igiki twakoze ari nawo mvuze ngo niba afite arenze ahubwo yongere abandi ako kantu uri gushyiramo ntabwo ari so kameze gate kuko hari abari buze kukumva bitume badatuza batatuza gute se ko ntawe mvuze nabi kuko ubupagane bwabo ntago bari babuze ubupagane urabubibukije ubupagane njyewe gusa yenda muri makeya nasoza icyo ndeba nuko umuntu yafite ikibazo atabarwa na buri wese tutitaye ngo uyu ninde uyu ninde uyu ninde uyu ninde ikiri ngombwa niba umuryango ushaka amafaranga y'umwavoka nge sinabizi ariko niba umuryango kuko uyashaka nuko buri wese icyo yaba akora cyose icyo yaba ari cyo cyose gutanga amafaranga bitagize icyaha kugira ngo umwavoka aboneke Imana ibahe umugisha murakoze Imana ibahe umugisha ariko bashumba abapastoro ba bishop nimwishyire hamwe mushyigikire mwene wanyu mumufashe Imana izabibahera umugisha Yesu atazababaza ngo kuki mutansuye mfunze no kugaragaza ubufasha buraca kurindi nabyo ubu kugeza umunsi ubwo twavuga kuri ntabwo tuzi ngo buraca kuri mama bishop mama pastor yagutumye oya niwe twabwira akaba ariwe nibiki kuko niwe